abahanga mu ikoranabuhanga ryifashisha ubwenge buhangano ibizwi nka artificial intelligence barahamya ko iri koranabuhanga ririmo kuganisha isi ku mikorere ihambaye aho biteganyijwe ko mu mwaka wa 2027 ku isi iri koranabuhanga rizasimbura abantu basaga miliyoni 80 mu mirimo hagamijwe kunoza imikorere ndetse no kwihutisha imitangire ya service Bosco Kwizera mu nkuru irambuye shortcuts Mu myaka itatu ishize nibwo gikusenganizi ufite umugabo kutabona yatangiye gukoresha telefone igendanwa irimo ikoranabuhanga avuga ko ryamunize kongera kwibwa bitewe nuko rimufasha kumenya agaciro k'inote y'amafaranga afite n'amakarita anyuranye akoresha urafungura ugashyiraho kamera gutya igahita ivuga ko ikimfite ni igihumbi cy'amanyarwanda ndatambika ya karita itangira isomo ikavuga ikarita y'abafite ubumuga ikavuga igihe nayitangiye ni ukuvuga ko ubwo buhanga bugezweho budahari haba bakwiba ni ikoranabuhanga ryifashishwa mu buzima bwa buri munsi n'ahantu hanyuranye umuyobozi mukuru w'ikigo Zora Robotics Benjamin Karenza avuga ko barimo kureba uburyo iri koranabuhanga ryafasha gukumira impanuka zihitana ubuzima bw'abakora mu birombe hirya no mu gihugu hari umushinga turi kwigaho ubu ngubu mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ku buryo hariya ubona bohereza abantu kujya gucukura mine wenda akazi n'ibirombe bikabagwira twajya twohereza yo robo igafata makuru ndetse mu gihe irimo gufata makuru uri ku butaka hejuru akamenya uburyo iyo mine iteye mbere yuko yohereza y'umuntu Harabanga muri ikoranabuhanga rihambaye rya artificial intelligence basanga u Rwanda ruramutse rushoye bihagije rya kwinjiriza igihugu miliyoni saga 500 z'amadolari ku mwaka bitewe no kuyutisha imikorere umuyobozi mukuru ushinzwe guhuza ibikorwa by'ubuvuzi mu bitaro byitiriwe umwami Faisal Dr Auguste Sendege yavuga ko mu bihe biri imbere bazatangira gukoresha ikoranabuhanga muri za robo mu kubaga abarwayi mu buryo bwihuse iyo ukoresheje iryo koranabuhanga bigufasha gukora ibyo wakoraga mu masaha 3 ukabasha kubikora mu minota 45 bivuze ngo ni ukwihutisha icyakabiri bituma hari ahantu ugera ubundi bikugora kugera wakoze mu buryo busanzwe ariko abantu ntibagira impungenge inyuma y'ayo marobo haba hari umuntu urimo arayikoresha turatekereza ko bitazatinda cyane kutangira ubwo bumenyi no gukoresha iyo technology umuyobozi mukuru ushinzwe bya technology mu rwego rw'u Rwanda rushinzwe isanzure George Kwizera avuga ko barimo kureba uburyo ikoranabuhanga rya artificial intelligence ryakoreshwa mu kuburira abantu ibijyanye n'ibiza kubera ko u Rwanda rwashyizwe mu bihugu 60 ku rwego rw'isi bizafatanya n'urubuga shakiro rwa Google mu kuburira ababituye mu bijyanye n'ibiza iyo imvura igiye kugwa cyangwa se ikiza kigiye kuba ibyo abantu bagiye babyiga uko byagiye bigenda mu myaka ishize babasha guha izi mashini dukoresha ubuhanga bwo kuba bwamenya ngo tugeranije uko ibicu bimeze bihagaze turabona yuko mu byumweru bibiri cyangwa bitatu ashobora kuzagwa imvura ikabije bityo abantu bagatangira kwitegura ikoranabuhanga rihambaye rizwi nka artificial intelligence rikoreshwa neza rifite ubushobozi bwo kwihutisha ubukungu bw'isi kugero cya 14% biwanye n'ubwiyongere bwa miliyari 215 z'amadolari ku bukungu bwayo Afrika ubwayo iramutse ikoresheje cyane kiyarira byibuze 10% gusa by'isoko ryayo ku rwego rw'isi ubukungu bwayo bwakwiyongeraho miliyari zisaga 1,200 z'amadolari ku mwaka ushinzwe iterambere ry'ikoranabuhanga mu kigo teka finti Anob Kumal avuga ku Rwanda ruhagaze neza mu ruhando rw'ikoranabuhanga iyo bajyanje n'ibindi bihugu the government is already doing good in Rwanda mu byukuri leta irimo gukora neza hano mu Rwanda gusa yindi gikenewe ni nko gukurirwaho imwe mu misoro kugira ngo bakomeze kuza kampani nyinshi u Rwanda ni intangarugero mu by'ikoranabuhanga muri Afrika kuko ibyo u Rwanda rurimo gukora uno munsi Afrika izabikurikiza ejo hazaza kandi nzi ku Rwanda rumaze gutera intambwe kurenza ibindi bihugu bya Afrika kuko niyo tugize ikibazo leta turayegera ikadufasha ni nabyo tumaze kubona muri iyi myaka ibiri ishize Umuyobozi mukuru ushinzwe innovation na technology nshya muri Minisiteri y'Ikoranabuhanga na Innovation Esther Kunda yemeza ku Rwanda rutangiranye muvuduko mwiza mu bijyanye n'iri koranabuhanga uyu munsi turi mu bihugu bike ku isi bifite politike y'iri koranabuhanga ni ukuvuga ngo mu ruhando rw'amahanga nyine natwe ubu ngo turi kugenda tuganira n'abandi uburyo politike mu bihugu byabo yagenda ijyaho biratanga ikizere ku Rwanda kuko nimba dufite ubu ngo w'abanyarwanda bari muri izo master's degree tukadufite
abanyarwanda bari muri bari gukora ubwo bushakashatsi ni ukuvuga ko mu minsi iri imbere tuzaba twizera ko tuzaba dufite bamwe mu bashakashatsi bakomeye muri Afrika. Kuri kompanyi 2400 zo muri Afrika zabara umwaka ushize wa 2022 zikoresha ikoranabuhanga rifite ubwenge buhangano bwo ku rwego rwo hejuru. Rwanda rufitemo 21 ndetse mu mwaka ushize rwaje ku mwanya wa 7 muri Afrika no ku mwanya wa 93 ku isi ku isonga ibirwa bya Maurice, Misiri, Afrika y'Epfo, Tunisia, Maroc, Kenya no Rwanda. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.